amahirwe yo kureba bavuga iki we wayishimiye arbitrage ho ari kuri stade ngende net oya tureke icyo cyane neutralite wowe ko wabonye arbitrage wayishimiye hari ibyo kwibaza niba ubyibazaho biteye isoni n'agahinda ibi ni ibintu bibanze kuba repetitively mwabonye match ya police uko yagiye mubona iyi mbake n'ibindi ariko ibi ngibi byari personal kuvuga ngo kuko twavuze ngo president wa commission arbitrage yegure ibi ni byo yakoze je croix ibi ni ibintu biri well orchestrated ibi ni bigaragaza ko federation yuziyemo mafia umwanda n'ibindi twebwe dufashe decision nacyo ndangirizaho ikipe tuyivanye muri competition with effect from today abakinyi bacu bazakomeza gukoza imyitozo tuzakomeza kubahemba ariko ntituzakinira champion nta nubwo dushobora no kugaruka nubwo zaba imbugwe z'Imana kuko ibi ni umwanda ntabwo ushobora gukora ibintu mwabonye umupira twakinye mwabonye effort twakoze arbitrage yaje iri briefed nibyo tuvuga niba dafuke muri iki kibazo hari njye abantu bazarwana hanze y'ikibuga these guys they are playing with emotions ibyo mubyumve wakubona ibintu nk'ibi ngibi ukavuga ngo ugiye gushyira amafaranga mu mupira none banashebeje na ministre waje kureba match urabihuza n'ibyagiye yo kubantu nka Auguste abandi bagiye bagaragara nta nubwo ushaka no kubimenya ariko ibya federation niba dakubura umwanda uri muri federation y'u Rwanda it's Olivier ntacyo ufite you have a gang of mafia you have people who are rotten ibyo ndabivuze ushaka mpamagare ubu nta nicyo mbasaba I'm taking the team out none igiye byaramuka bikosotse cyangwa I don't care I don't give a shit ibi ngibi ni umwanda it happened to police it happened to gorilla it happened twebwe rero ntago tujya twinginga we are getting out I don't need I ninyenda kugura ikipe nzayigura handi kind I think it will get more value than this buri mwaka we pay more than 300 millions mu bintu nk'ibi ngibi warize ukazana arbitre seriously agakura umwanda nk'uyu nguye akaza gakora ibintu nk'ibi tujye tubivuga abantu bavuga ngo turabahanye muraduhanye ariko ntimurebe abantu batuma emotions z'abantu kamesozi zizamuka uyu munsi wigeze urira match ya police na Bugesera warayirebye wigeze urira match ya gorilla na etoile de l'est wabonye match ya Rayon Sports na Gasogi what do you want to say seriously waburi ikigori kimwe cyo mu bitabo cyanahanuwe uramutse ukomeje gushyira amafaranga mu mwanda nk'uyu so Olivier you have to set your house in order cyangwa uri urasebye izina ryawo abantu baguseke nk'uyu munsi ministre ngira ngo agiye aseka by the way ibyo abonye ntekereza ko football it is a cast game let me go thank you enough is enough thank you